Ndabasuhuje mwese mukomeje gukurikira RoyalTV ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda namakuru mugiye kugezweho nangero z'Nishimwe dore ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho. Bamwe mu banyapolitiki bo mu Rwanda basanga umunyapolitiki nyawe hagomba kurangwa n'ibitekerezo biteza imbere abanyagihugu aho kugira urwango n'amacakubiri ibi n'ibyatangajwe mu muhango wo gusoza icyunamo kuri uyu wa gatatu. Abana babyawe n'ababyeyi basambanijwe ku gahato n'interahamwe mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda baravuga ko batangiye kwiyakira ngo nubwo mu bihe bishize byari bigoye kwiyumvisha ahazaza habo hanze y'imipaka y'u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyorezo cy'indwara ya fièvre jaune cyamaze kugaragara muri iki gihugu ubu kikaba kimaze guhitana abantu 21. Naho muri Malawi, Perezida Peter Mutharika yatangaje ko igihugu cye kiri mu bihe bidasanzwe kubera amapfa yibasiye iki gihugu ngo bitewe ko nta musaruro uhagije wavuye mu buhinzi mu mwaka ushize. Bahikaze muri aya makuru ku buryo burambuye. Bamwe mu banyapolitiki bo mu Rwanda basanga umunyapolitiki nyawe hagomba kurangwa n'ibitekerezo biteza imbere abanyagihugu aho kugira urwango n'amacakubiri hari na byongo byaranze abenshi mu banyapolitiki bo hambere mu Rwanda bigatuma Jenoside yakorewe Abatutsi ishyirwa mu bikorwa. Ibi ni byagarutsweho na bamwe mu bayobozi bakuru n'abahagarariye imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda kuri uyu wa gatatu mu muhango wo gusoza icyunamo wabereye ku rwibutso rwa Jenoside rwa Rebero aho bunamiye abanyapolitiki bazize Jenoside bahashyinguwe. Inkuru ku buryo burambuye na Tito Dusabiremo. Shibye Abatutsi baje kutwumviriza na twadukingirizo twabo. Imvugo n'ibitekerezo byuje amacakubiri no kwiba urwango mu banyarwanda byaranze benshi mu banyapolitiki bo hambere nta gushidikanya ko ari imwe mu mpamvu ikomeye yatumye Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ishyirwa mu bikorwa. Cyakora nta wakwirengagiza bamwe muri abo banyapolitiki bafashe umurongo wo gutandukana n'ikibi. Bamwe muri bo barishwe ari nabo bibuka uyu munsi. Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko umutwe wa Sena Bernard Makuza asanga icy'umunyapolitiki wo muri iki gihe asabwa ari ukurangwa n'ibitekerezo biganisha ku gushakira abayobora icyabateza imbere aho gushyira imbere amacakubiri. Icyo igomba kuranga umunyapolitiki agomba kugira indangagaciro zo gukunda igihugu, zo gukunda abayobora, ni ukuvuga abanyagihugu, akabashakira ikibateza imbere aho kugira ngo ajye muri politiki ibacamo ibice kugeza no ku mahano nk'aya ngaya Jenoside yakorewe Abatutsi. Kuko ubundi Jenoside ntishobora kubaho idateguwe cyangwa idashyigikiwe n'ubuyobozi. Uburere iyo tuze kugira abanyepolitike bose cyangwa benshi nk'aba ngaba Jenoside ntiba yarabaye muri iki gihugu. Nahamagaye abakozi bacu ba mu maprefegitura ngo bazabivugane. Ibitekerezo by'amacakubiri n'inzangano abanyapolitike bo hambere babigaragarizaga mu mbwirwaruhame bagezaga ku baturage ahanini bakangurira Abahutu kwica Abatutsi. Christine Mukabunani ni umuyobozi w'ishyaka PS Imberakuri akaba n'umuvugizi w'ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda. Asanga kuri aba banyapolitike bagomba gutegura neza imbwirwaruhame bageza ku baturage mu rwego rwo kwirinda ingaruka zakurikira izo mbwirwaruhame. Mvuga ko icyo ubwiye abaturage bagiha uburemere bukomeye kuko baba bazi kuri umuyobozi k'ibyo uvuga ari byo bakabikurikira. Icyo rero nabivugaho nuko imbwirwaruhamwe zibwirwa abaturage zigomba kubanza gutekerezwaho neza umuntu ugiye kuzivuga akamenya ko izo mbwirwaruhamwe ifite agaciro gakomeye akayitondera kugira ngo itazagira ingaruka, ishobora no kutagira ingaruka uwo munsi ariko mu bihe bizaza ikatera ikibazo. Ni ngombwa rero kubanza kuyitekerezaho ukabwira abaturage ikintu gifite akamaro ako kanya cyangwa se no mu kindi gihe. Urwibutso rwo kwirebero rushyinguwemo imibiri y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi bagera ku 14 ariko abanyapolitiki bahashyinguwe bagera kuri 12 bakaba bibukwa buri tariki 16 z'ukwezi kwa kane umunsi wa nyuma w'icyumweru cy'icyunamo. Muri aba banyapolitiki harimo abahoze ari abayobozi b'imitwe ya politiki n'abari abayobozi bakuru mu nzego za leta bazize kwitandukanya n'ibitekerezo by'amacakubiri byatijwe umurindi na leta yari icyo gihe bigatuma abasaga miliyoni bicwa. Tita Dusabirema, RoyalTV. Ndagushimiye Tito Dusabirema. Abana babyawe n'ababyeyi basambanijwe ku gahato n'interahamwe mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda baravuga ko batangiye kwiyakira ngo nubwo mu bihe bishize byari bigoye kwiyumvisha ahazaza habo. Ni mu gihe kandi imiryango itegamiye kuri leta itanga ubufasha ku miryango yahuye n'ibibazo nk'ibi nayo ivuga ko muri iki gihe hari impinduka zigaragara zimaze kubaho mu mibereho y'iyi miryango nubwo bagikeneye ubufasha bwihariye bugamije kubagarurira icyizere. Ni inkuru ya Placide Ngirinshuti.
Umurenge wa Rukoma mu karere ka Kamonyi ni hamwe hari ababyeyi bahotiye mu bihe bya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda. Reka tujye mu tugari tumwe na tumwe tugize uyu murenge maze turebe imibereho yabo babyeyi. Kubera umutekano ndetse n'ubusugire bw'imiryango tuza kwifashisha muri iyi nkuru, amazina y'abatwemere kutuganirira turayahindura. Ababyeyi babiri basambaje ugato n'intera hamwe muri genocide, umwe turamwita Adera undi tumwita Anyese. Mu gihe umwana w'umuhungu wavutse muri uburyo nawe tumuha izina rya Gasore. Mu gihumbi kimara 1994 abicanyi bari bari isinera hamwe bagiye bakora ibikorwa bihonyura uburenganzira bwa muntu ku buryo ndengakamere. Kukuretse kwica abagore cyangwa abakobwa barabatutse ikaze muri icyo gihe, abenshi banasambanije ku gato. Yamfashe nk'inshuro nk'ebyiri, yaje ubwo bashenye, nyuma bavuga ngo batubage batwica abakobwa, niho yaje adusanga aho twari twisha ntwari iryo joro, andarana mu itongo iwacu, amaze kunkore bya mfura mbi anta mu itongo. Adera na Anyese bombi basobanura ko nyuma yo guhura n'aka kaga ngo batewe inda n'izonera hamwe, ngo nyuma yaho baje kubyara abana batigeze bishimira mu bihe bya mbere bakibabyara. Uko umubyara sinigeze mukunda, kuko navuga ko ari umwana w'intera hamwe, kwakunda umwana umuhibere ukamunsa ukamutetesha ukamubyinisha, ntabyo yigeze kimwe n'abandi bana. Gasore afite imyaka 21 yavutse nyuma y'umwaka umwe gusa genocide ibaye. Ni umwe mu bana bavutse muri ubu buryo, avuga ko kugeza n'ubu ataramenya se umubyara uwo ari we. Byanteye ikibazo gikomeye cyane ku buryo ngiye no gufata indangamuntu, byabaye ngombwa yuko bansaba izo mazina ya papa. Ariko ndavuga uti nanjye ari kugira ngo n'ubundi mbure nk'izina mvuga kandi cyangwa se iki, narebye izina rimwe runaka na nubwo nanjye hari nkigibuka, ndagihandikisha kugira ngo nanjye nkunde mbone iyo ndangamuntu. Ariko byatumye nanafata indangamuntu igihe kitageze. Gasore ngo yakuze atabona urukundo rw'ababyeyi mu buzima bwe nk'uko abandi bana baruhabwa. Yemeza ko ibyanamugizeho ingaruka zitari nziza mu buzima bwe bwa buri munsi kugeza ubu. Mbere byayaga ari ikibazo kubera ko wasangaga wenda nka bapapa babo bagurira wenda nk'imyenda cyangwa se n'izo nkweto cyangwa se no ku ishuri nabo bakabafasha, ugasanga wenda njyewe sibingezeho. Nyine nanjye nyine bigatuma nanjye mama nanjye mutota, ugasanga wenda nawe nciye amazi arandetse gutyo, nanjye bikanera ikibazo cyo kuvuga uti ubundi nakuze ndi umuntu ukunda kwiga, ariko bikaba ngombwa ko nabona ubushobozi bwo kujyayo cyane bitewe na materiyeli. Nanone imyaka 2022 genocide yo mu Rwanda, uyu musore ndetse kimwe n'abagenzi be bavutse muri ubu buryo bavuga ko abashe kubyakira nubwo mu myaka yashize bitari byoroshye. Bakora imirimo isanzwe yo kwiteza imbere, ariko kandi bose bakaba bakeneye ubufasha ubwo bwose leta yabagenera. Bavuga ko kwiga byagoranye cyane ko benshi muri bo nta bushobozi bafite. Urumva iyo wageze ku muntu muhoje ikibazo kimwe, ibintu byanga byemera biroroha, kubera yuko yakubwiye ukuntu abayeho nawe ukamubwira ukuntu ubayeho, ubusanga ubonye mugenzi wawe nawe bikagutera icyizere cyo kuvuga uti si njye njyenyine. Aha Gasore asobanuraga ko yagaruye icyizere biturutse ku biganiro yagiye agirana na bagenzi bahuje ibibazo. Ku ruhande rw'ababyeyi nabo bemeza ko ibintu byahindutse ugereranyije n'uko mu bihe bishize byari bimeze. Adera na Anyese basobanura ko barwanya urugamba rukomeye kugira ngo abana babyaye muri ubu buryo babashe kubakira nk'abana babo bwite aho kubafata nk'abintera hamwe. Yabashe kubyakira nayo ndabyakira, mbona ko atari njye njyenyine. Ntabwo Adera na Anyese babyishoboje ngo bonyine, ahubwo ngo hari umuryango utegamiye kuri leta wabigizemo uruhare. Ni umuryango wiswe Sefuto w'amagambo ari n'Igifaransa, ku niwe wabashe kumvisha ababyeyi ko bagomba kwakira abana nk'abandi bana basanzwe, ngo cyane ko nta ruhare bagize ku byabaye. Abakozi b'umuryango ariko bemeza ko urugendo rugihari, ngo nubwo hari impinduka zigaragara ugereranyije n'uko mu bihe byashize byari bimeze. Uyu muryango kandi urasaba inzego zitandukanye gufasha imiryango n'ibibazo nk'ibi by'umwihariko mu kubagira inama zigamije kubagarura icyizere. Uretse ubufasha bugenerwa abatishoboye muri rusange mu byiciro bitandukanye by'abafite imihoro mibi, nta bundi bufasha bwihariye ngo bugenerwa abana bavutse muri ubu buryo ngo ndetse n'ababyeyi babo hari ibyo batabona bisanzwe bihabwa abarokotse genocide batishoboye.
noneho rero ahubwo ugasanga nicyo twakabona ntibatuma tukena nkuntu nkababona ingoboka ndi impfubyi yasigaye yonyine yira ariko nk'inkoboka sinyibona kubera iki nk'abo ngabo biwacu baba baratoye bo hasi nibo baba barahemukiye bakumva nta kiza twabona kivuye kuri farije ngo dufite inzi dufite ibintu nk'ibyo ubwo ngubwo rero urumva ko nundi babiki dufite hingaruka twarinze turangiza kuri inkuru tugiyegeza kuvugisha inzego zishinzwe imibereho y'abaturage by'umwihariko Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu Minaroc ariko ntibyadukundira Proceed, Nishuti, RoyalTV. Ndagushimiye Placide ngira inshuti dukomeje mu yandi makuru twabateguriye urwego rw'abanyamakuru bigenzura mu Rwanda RMC ruravuga ko rugiye gukurikirana bimwe mu bitangazamakuru bikorera kuri internet ngo bitabanza gushungura ibitekerezo by'abasomyi hari byo bizwi nka no comment mu cyongereza n'inyuma yuko muri iki cyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 22 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda hari ibitekerezo by'abasomyi byagaragaye kuri ibi bitangazamakuru birimo ingengabitekerezo ya genocide uburyo bukomeye inkuru ku buryo burambuye na Fisto Felix Habineza Itangazamakuru rikorera kuri internet rikunze gukoresha uburyo bwo kwakira ibitekerezo ku nkuru yakozwe aho munsi y'inkuru yanditswe hashyirwa umwanya wihariye ugamije kwandikwamo ibitekerezo by'abasomyi ni ibitekerezo bwite bya muntu bibanza kunyura mu ntoki z'abakoresha ibi bitangazamakuru mbere yuko bijya ku karubanda Muri ibi bihe byo gukirimo cyo kwibuka ku nshuro ya 22 genocide yakorewe abatutsi hari bimwe mu bitangazamakuru byagaragayeho ibitekerezo bamwe bafata nk'ibipfobya ndetse bikanahakana genocide ni ikibazo urwego rw'abanyamakuru bigenzura mu Rwanda RMC rusobanura ko kigomba gukurikiranwa hakoreshejwe uburyo busanzwe bagenzuramo itangazamakuru muri rusange Emmanuel Mugisha ni umunyamabanga shingwa bikorwa w'uru rwego ngo bishoboka bitirwa no burangara ngira ngo ubundi mu buryo busanzwe bavuga yuko editor ari nk'umuzamu nakinjira nagisohoka atakizi ni nayo impamvu bimusaba ko ari umuntu ufite ubumenyi afite inararibonye umwuga w'itangazamakuru n'ubwo ngo byagenze bityo either editor ararangaye birasaba kugira ngo tumukangure cyangwa se ashyigikiye bya bitekerezo n'ibyo tukabimenya ukuvuga ngo iyo muganiriye muri kwa kundi mwamutumije mukumva imikorere ye n'imitekerereze ye mumenya igihe yamenya uburyo mumufasha mumenya uburyo mumuyobora mumuhitura cyangwa se n'ibihano bimukwiriye burumva ubwo nabwo biramenyekana niyo ari ku bushake ubwo ni ukuvuga yuko bifite uburyo bifatwa bifite uburyo ikinyamakuru mwagifunga wayimona yuko ari ibintu bikomeza hari ibihano biteganyijwe kandi si ibihano by'amategeko ahubwo ni ibihano by'umwuga ni ibihano by'umwuga biyemereye batoreye bitariho igitsure cy'itegeko oya so ni ukuvuga yuko n'ibihano nabyo wabishyira mu bikorwa bibaye ngombwa kuko principe ni uko itangazamakuru ni umuyoboro w'ibyiza yego ibitekerezo ukurikije ibivugwa n'abakoresha ibi bitangazamakuru ngo ibi bitekerezo bijya hanze biba byarekuwe ku bushake cyangwa byacitse ushinzwe aka kazi nk'uko Usenga Lambert uyobora ikinyamakuru makuru ki akadomo rwa abisobanura kugira ngo igere ku rubuga turayirekura wenda ndaza kubereka kugira ngo igaragare ijye ahantu ku nkuru iboneke nuko umunyamakuru cyangwa se editor aba yayirekuye ntago ipfa kujyaho gutyo gusa ubwo rero iyo tuyibonye tuzishyira ku ruhande tukazisiba cyangwa se twabona koko zishobora no kuba zirimo ibyaha dufite uburyo dukorana n'izindi nzego ku buryo zishobora gukurikiranwa kuko twe online tubasha kumonitoringa ibyo dukora byose ibivugwa n'uyu munyamakuru ntabwo yemeranya na mugenzi we Robert Mugabe ukuriye ikinyamakuru gisohokera kuri internet cyitwa Great Lex Voice ku bwa Mugabe we ngo ahubwo ibitekerezo byose by'abasomyi ngo bigomba gushyirwa ahagaragara uretse bimwe na bimwe igihe ubona ibitekerezo biba urwango mu gihe ubona bihembera urwango mu gihe ubona ibitekerezo bicamwa abantu bice kuba divisionism mu gihe ubona ibitekerezo bikangurira igice kimwe cy'abantu guhaguruka bakarimbura abandi
Abasesenguzi mu bya politike basobanura ko kugira ngo genocide igere ku ntego yayo ngo itangazamakuru rigomba kubigiramo uruhare rukomeye. Urugero rutangwa hano ni genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ngo nayo kugira ngo ishyirwe mu bikorwa nk'uko yari yateguwe ngo itangazamakuru ryakoze akazi gakomeye ngo nk'aho radio RTLM n'ibindi binyamakuru byandika byifashishijwe mu gutambutsa za propaganda z'abategetsi bari mu mugambi wa genocide. Fiston Felix Abineza, RoyalTV. Arakoze cyane Fisto Felix Habineza mukanya n'amakuru avugwa hanze imipaka y'u Rwanda. Reka makuru avugwa hanze imipaka y'u Rwanda tuyahere muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Icyorezo cy'indwara ya fièvre jaune cyamaze kugaragara muri iki gihugu cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo, ubu kikaba kimaze guhitana abantu 21. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryavuze ko iki cyorezo cyaturutse mu gihugu cya Angola. Aisa Kiza. Mu itangazo rya OMS yavuze ko abantu 21 bahitanywe n'iyi ndwara hagati y'ukwezi kwa mbere n'ukwezi kwa gatatu, gusa abandi bamaze kumenyekana ko bafashwe nayo ngo bakaba bagera ku 51. OMS kandi ivuga ko hari impungenge ko iyi ndwara ikomeza kwiyongera mu gukwirakwira hirya no hino muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyi fièvre jaune yandura iciye mu mubu imaze guhitana abantu bagera kuri 225 muri Angola, naho 1600 bamaze kuyandura. OMS ivuga kandi ko abategetsi ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bamaze gushyiraho itsinda rishinzwe kwiga ku buryo bwo guhangana n'iki cyorezo, ndetse ngo bakanacunga no ku bindi bihugu bihana imbibi. Abantu bajye mu gihugu cya Angola ari naho higanje iyi ndwara ya fièvre jaune bivuga ko yaba yinjiye no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari hiturutse. OMS ivuga ko babwirizwa guhabwa inkingo. Fièvre jaune ni indwara itera kuva amaraso, ndetse kenshi ugasanga amaso asa nk'ahindutse umuhondo. Kindi kandi ngo iyi ndwara inangiza impyiko, ikwirakwizwa kandi n'imibu cyane cyane yo mu bwoko bwa Aedes Egypt, ubwo bwoko bukaba ari nabwo bukwirakwiza icyorezo cya Zika. Mu turere twa Afrika no muri Amerika y'Amajyepfo turi hagati y'imirongo ya tropique niho hagaragara cyane iyi ndwara. Urukingo rushobora gukingira, ariko ngo nta muti uyivura uboneka ku wamaze gufatwa n'iyi ndwara. Nyuma yo kuva muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, reka twerekeze no muri Malawi. Perezida Peter Mutharika yatangaje ku gihugu cye kiri mu bihe bidasanzwe kubera amapfa yibasiye iki gihugu, ngo biteye ko nta musaruro uhagije wavuye mu buhinzi mu mwaka ushize. Mu itangazo ryagiye hagaragara kuri uyu wa gatatu, Perezida Peter Mutharika yatangaje ko igihugu ayoboye cyugarijwe n'amapfa ngo bitewe n'uko umusaruro w'umwaka ushize wabaye muke. Perezida Mutharika yavuze ko kugeza ubu Malawi iteze kuzabona umusaruro w'ibigori ungana na 12% ugereranyije n'uwo babonye mu mwaka ushize. Ibintu ngo bigaragaza ko mu minsi iri imbere abantu benshi muri iki gihugu ntabyo kurya bazaba bafite, igihe haba tabonetse abagira neza batanga imfashanyo y'ibiribwa kuri iki gihugu byazifashishwa mu minsi iri imbere. Ibi ngo yabitangaje kugira ngo imiryango ikorere imbere mu gihugu n'imiryango mpuzamahanga itangire kureba aho yakura ubufasha ngo buhabwe ababukeneye. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima rivuga ko kugeza ubu ryatangaga imfashanyo ku bantu bagera kuri 3 million muri iki gihugu cya Malawi, aho batuye mu turere 23 kuri 28 two muri iki gihugu ngo bababaye cyane kurusha abandi. Iki kibazo cy'amapfa muri Malawi cyagaragaye mu gihe ngo umusaruro mu buhinzi w'umwaka ushize utabonetse neza ngo bitewe n'umwuzure wibasiye ibice byinshi muri iki gihugu. Nk'uko bitangazwa n'umuvugizi w'ishami ry'umuryango w'abibumbye wita ku biribwa mu gice cya Afrika y'Amajyepfo David Orr, ngo kugeza ubu ibintu ntibyifashe neza muri iki gihugu cya Malawi kandi ngo biteze ibihe bibi kurushaho. Mu kwezi kwa kabiri gushize, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa ryari ryatangaje ko abantu bagera kuri 49 million muri Afurika y'Amajyepfo bagombaga kwibasirwa n'amapfa. Ni mu gihe iri shami ryavugaga ko abasaga 14 million aribo bari bafite amapfa. Zimbabwe, Malawi, Mozambique ndetse na Zambia nibyo bihugu bivugwa ko bifite ibibazo by'ibiribwa, mu gihe igihugu cya Afurika y'Epfo cyo cyatangaje ko cyaherukaga kugira ibihe by'amapfa nk'ibi mu myaka 100 ishize. Harakoze cyane Debbie Consolé Iradukunda. Naho muri Brazil kugeza ubu muri iki gihugu hakomeje kwibazwa niba abadepite baza kwemeza ko Perezida Dilma Rousseff yakoze amakosa akomeye yo kwinjira mu mabanga areba umutungo w'igihugu, mu gihe byakwemezwa Perezida Rousseff ngo yakweguzwa ku mirimo ye. Aisa Kiza.
Amashyaka atandukanye muri iki gihugu cya Brazil akomeje kujya impaka zo kwemeza niba Perezida Dilma Rousseff yakwiguzwa ku butegetsi cyangwa yaguma. The Progress Party ni rimwe mu mashyaka afite imyanya myinshi mu nteko ishinga amategeko. Hari bamwe mu badepite baryo bagera kuri 22 bavuga ko basabwe gutora ko Perezida Dilma Rousseff yakweguzwa. Ni mu gihe kandi andi mashyaka nayo akomeje kugaragaza uko ahagaze. Ariko ngo hashobora kuba hari abihisha inyuma yo gukuraho Perezida Rousseff. Madame Rousseff nawe ubwo avuga ko hari abari inyuma yo kuba yakweguzwa ku butegetsi bamugirikaho amakosa we kugeza n'ubu atemera ko yinjiriye amabanga y'umutungo wa guverinoma agamije kwerekana ko ubukungu bw'iki gihugu buhagaze neza igihe yiyamamazaga mu myaka 2 ishize nk'uko abishinjwa. Kubishyaka Progress Party rifite imyanya myinshi mu nteko ishinga amategeko ni kimwe mu bikomeje gutera ubwoba abashyigikiye Perezida Rousseff kuko n'ubundi ngo abayoboke babo bakomeje kubwirwa gutora ko yakweguzwa. Kugeza ubu amashyaka mato muri iki gihugu ntarafata umwanzuro kuri iki cyifuzo, ariko bivugwa ko 2/3 by'abadepite nibimara gutora cyangwa se kwerekana uruhande bihagazeho uyu mushinga ushyikirizwa abasenateri. Kugeza ubu Dilma Rousseff aravuga ko umwungirije Michel Temer ariwe wihisha inyuma y'umugambi wo kumukura ku butegetsi kuko atigeze yishimira intsinzi ye mu matora aheruka. Harakoze cyane Haisa Kiza. Ni no kuri iyo nkuru dusorejeho rero amakuru twari twabateguriye, ariko tutaratandukana reka mbibutse ingingo z'ingenzi amakuru yacu yibanzeho. Bamwe mu banyapolitike bo mu Rwanda basanga umunyapolitike nyawe agomba kurangwa n'ibitekerezo biteza imbere abanyagihugu aho kugira urwango n'amacakubiri. Ibi ni byatangajwe mu muhango wo gusoza icyunamo kuri uyu wa gatatu. Abana babyawe n'ababyeyi basambanijwe ku gahato n'interahamwe mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda baravuga ko batangiye kwiyakira, ngo nubwo mu bihe byashize byari bigoye kwiyumvisha ahazaza habo hanze y'imipaka y'u Rwanda. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo twababwiye ko icyorezo cy'indwara ya fièvre jaune cyamaze guhitana abantu 21. Naho muri Malawi Perezida Mutharika yatangaje ko igihugu cye kiri mu bihe bidasanzwe kubera amapfa yibasiye iki gihugu ngo bitewe ko nta musaruro uhagije wavuye mu buhinzi umwaka ushize. Chuti bakunzi ba RoyalTV rero ndabashimiye cyane mwese twabanye muri aya makuru. Shimiye cyane kandi itsinda ry'abanyamakuru ndetse na ekipe technique twabanye, naho nge wayabagezagaho ndi Rose Nishimwe ndabifuriza kugira umunsi mwiza muhahe murongo.